Kubera ko umuhungu mwakundanaga ari inzobe, mukaba mwarashwanye, nanjye kuba ndi inzobe bitumye tutakundana? Okay, urakoze. None se nkwibariza akabazo gato, sibyo? Iyo ambulance itwaye umurwayi imujyanye kwa muganga, iyo akomeje kuremba si imusubizayo? Ibyo ugiye kuvuga ndabizi, uri kumva? Ntabwo nshaka gukundana nawe, nubwo nzigera nkundana nawe. Uri kunyumva neza? Ngaho vuga ibyo ushaka kuvuga maze ugende. Nifuzaga ko uramutse ubyemeye nyine waza mu rugo tukaguha akazi ko mu gikoni, ukajya udutekera nyine. Meri ntakirya, ba petit frère ntabwo bakirya kubera umukozi uba mu rugo, mwana, agira umwanda wumve. Kandi icyo nkwijeje cyo, mu rugo bahemba neza, bahemba neza. Ubwo wowe urabitekerezaho umbwire. Nawe ibyo wari utekereje byo gukundana nawe ntabwo byakunda. Ibaze naguteresa usa utyo. Sister, imeze bite se? Sawa. Imeze neza? Uri kujya he se? Aho muri mu tunyamaguru. Mana nyagasani. Wajya uvuga neza, mana. Basi uri kuva he? Ndi kuva he? Eh. Aho nakomeretse. Wajya ureka gushinyagura kuko waretse kumfatanya n'inzara. Si ku buryo nta kintu ndakoza mu kanwa. Wakoze mu rutoki rwawe. Okay, ntarebe tubyihorere, reka mubwire icyanyuzaga n'ubundi. Ese kutambwira? Ntakubwiye iki ubwo ngubwo? Eh. Ntakubwiye. Umukobwa mwiza uteye neza, nabwiye ko ngukunda, ariko niba hamwe ngo uzambwire. Okay. Narabivuga bushize wanze kubyitaho. Njyewe ntabwo nakundana n'umuhungu w'inzobe, sibyo? Reba ukuntu usa. Si wowe mabara ufite bibiri amahanda uri inzobe pe ukagenda. Abo ngabo inzobe muri imbwa, uwo dushwanye ari inzobe, ntacyo kimwe kizima yigeze amarira nawe rero. Sinkeneye kwibaza di, mbere ko mubwire. Uri inzobe nta kintu utavugana nawe. Nta kibaho. Navugana nawe uri inzobe. Ahubwo mana cyane nigendere, sibyo? Kubera ko umuhungu mwakundanaga ari inzobe, mukaba mwarashwanye, Ya. nanjye kuba ndi inzobe bitumye tutakundana? Okay, urakoze. None se nkwibariza akabazo gato, sibyo? Iyo ambulance itwaye umurwayi imujyanye kwa muganga, iyo akomeje kuremba si imusubizayo? Umeze uteze? Neza. Mwah. Ishusho. Ni sawa. Nde bugiye tugiye he? Sha nanjye nari nje kureba ahubwo nuko nsanze witonganye. Abyihoreye ntabwo uzagaruka dore kari Nturiya se? Kaje ngo kuntereta kandi njye urabizi abahungu b'inzobe narasezeye. Ase man, kubera icyo usigaye wishyira kuri level uriya muhungu Ariko w'inzobe? Ariko wowe tuza, buriya wowe ntabwo uzi ibintu bibaye ampaye koto baby. Ntabwo mva nza mva njya nikuzimu nkaba nyiri kuyitekereza. Man, koto urazi koto tuba twarahuye nazo se? Umva ya sha. Narenze man. Umva sha. Bigutesha Ah. n'umwanya. Abari. Sister, ameze bite? Fresh. Ni neza? Makuru yanyu ni meza? Ariko nshobora kubaza gato se k'amasegonda wamakanya gato niba ntababangamiye? Ubwo si ibintu waba ugiye kumbwira inshuti yanjye ari inshuti magara, tukaba tugiye kugambanira igihugu se? Ariko mana yanjye. Ni ngombwa ngo ibintu byose abyumve? Ubu se wowe iyi baba we ubwo ko we n'iki kintu mugiye kuvuga ngo wenda kumujyana hariya ku ruhande iyo ivure pe mujya mujyana byo kuvuga. Ngaho nyine nawe nyumvira ibintu yaba agiye kunjanira hariya. Do ngo dore ndebe hirya mama, reka ndebe hariya hirya maze ubundi mubwire. Nta kibazo nyine, niba ari byo wifuje ko nkubwira hano nta kibazo nyine. Njye ni nk'ubwa kabiri nkubonye, sibyo? Nyine narakubonye mbona uri umwana mwiza ugira isuku, uteye neza, urasa neza. Niyo mpamvu nyine nifuje ko uramutse ubyemeye nyine twa Eh. Wemeye iki? Ibyo ugiye kuvuga ndabizi, uri kumva? Ntabwo nshaka gukundana nawe, nubwo nzigera nkundana nawe. Uri kunyumva neza? Ngaho vuga ibyo ushaka kuvuga maze ugende. Nyine nta kibazo, nta kibazo. Ni ukuvuga ngo nyine nifuzaga ko uramutse ubyemeye nyine waza mu rugo tukaguha akazi ko mu gikoni, ukajya udutekera nyine. Meri ntakirya, ba petit frère ntabwo bakirya kubera umukozi uba mu rugo, mwana, agira umwanda wumve. Kandi icyo nkwijeje cyo, mu rugo bahemba neza, bahemba neza. Ubwo wowe urabitekerezaho umbwire. Nawe ibyo wari utekereje byo gukundana nawe ntabwo byakunda. Ibaze naguteresa usa utyo.